waba waragize umugisha ugakundana ukaba mu rukundo ukumva mu by'ukuri nta kintu na kimwe cyabasha kugukura muri urwo rukundo, kuko biravugwa cyane yuko iyo umuntu ari mu rukundo akenshi amaso ye aba afunze. Nibyo bya bindi bavuga ngo urukundo ntirugira amaso, cyangwa se urukundo ni impumyi. Waba waraciye muri ibyo bihe rero ugakunda umuntu kabisa ukamwimariramo, ukumva yuko nta wundi muntu wamusimbura mu mutima wawe, ariko bikaza kugera aho wumva birangiye utari kumwe nawe, bikaba byarakunaniye kubyakira. Muri iyi video rero ndashaka kugira ngo nkwereke ibintu byagufasha, ibintu wakoresha kugira ngo ibyo bintu bikuvemo, uwo mubabaro, ako gahinda, iyo ntimba waciyemo kubera uwo mukunzi waguhemukiye. Ariko ukifuza buri munsi uti niki cyamfasha kugira ngo mwikuremo, niki mu by'ukuri cyamfasha kugira ngo uyu mutwaro undiho uveho. Ibi bintu rero ngiye kukubwira ndashaka kugira ngo ubipratike urebe yuko bikora. Nibikora please ntuzibagirwe kumpa thumbs up cyangwa se usubscribing kuri channel yanjye, sharing iyi video kugira ngo igufashe cyangwa ifashe n'abandi bashobora kuba bafite ibibazo nk'ibyo ngibyo. Ikintu cya mbere rero wakora ni ikihe? Iyo ubonye yuko umuntu wakunze by'ukuri ukabona araguhemukiye, ukabona nta kintu na kimwe wakora, ariko mu by'ukuri ukagumya urwana n'umutima kugira ngo ubone ko uwo muntu yakuvamo, ikintu cya mbere ugomba gukora ni ugukata ikintu icyo ari cyo cyose uzi ko kibahuza, contact iyo ari yo yose ugayihagararaho, ukamenya uti iki kintu niba nkivuze reka nkihagarareho kandi ngishyire mu bikorwa. So ikintu cya mbere ukora rero nta kindi, umwima umwanya wawe. Umwanya wawe ni ikintu kiri très important. Mu Cyongereza barabivuga bati time is money. Mu by'ukuri umwanya koko ni amafaranga, cyangwa se umwanya ni ikintu kiri très important mu by'ukuri iyo bashatse kuvuga muri iyo mvugo yuko time is money. So mu gihe rero wimye uwo mukunzi wawe waguhemukiye umwanya wawe, mu by'ukuri nta na hamwe ashobora kongera kukubona. Mwime umwanya, haba kuri message zaba ashobora kuba kwandikira, haba kuri Facebook ashobora kuba agushakishaho, ahantu hose uzi neza yuko hari access yuko ashobora kugufata anytime akakwandikira akakuvugisha. Aho hose genda uhafunge, ndetse ntunapime n'umunsi n'umwe kugira ngo umuhe iyo access yo kugira ngo akubone. Kuko mu by'ukuri iyo ufashe umwanya wawe uzi neza yuko byakunaniye kugira ngo akuvemo, ugatangira kugenda ufata social media ze ureba buri kanya ya postinze iki yavuze iki, mu by'ukuri aho niho uba wibabaza mo. Ariko ufashe intego ukavuga uti you know what, kuva uyu munsi ni high discipline, nta n'umunsi n'umwe nzareba kuri Facebook ye, nta n'umunsi n'umwe nzamukurikira mu byo akora, nta n'umunsi n'umwe nzabaza inshuti ye bimeze gute. So ugafata iyo ngamba, icyo ni ikintu gikomeye cyane mu by'ukuri, gufata decision yo kuvuga uti ngiye kumwikuramo. Ahantu hose uzi yuko hari ikintu gishobora kugira ngo kibahuze, so ako kantu urakadelitinga mu mutwe wawe ukakavaho kabisa, nta nubwo wakongera kumubona. Ikindi kintu wakora ahangaha ni akwandikiye nk'ikintu kimwe, cyangwa se akuvugishije, cyangwa muhuriye ahantu hamwe, mubwire ijambo rimwe rya nyuma ubihagarareho, mubwire uti enough is enough. Niba nakubwiye no, iyo no yawe ibe no, ntuyisubizemo ibe yes. Ntugire faiblesse zo kuvuga uti reka dusubirane peut-être azahinduka. Uramuzi neza yuko imico ni ya yindi, nta kintu na kimwe yigeze ahindura. So hagarara ku jambo ryawe, niba wamubwiye uti no, iryo jambo ribe ari ryo rya nyuma umubwiye mu buzima bwawe. Icyo kintu kizagufasha cyane kugumya usonga imbere, kugumya upushinga ugenda imbere, mbese muri wowe ukavuga uti byarangiye nta n'ikindi ndamira. So mu ijambo rya nyuma mu byo umubwira, niba wavuze no, no yawe ibe no, ntiwongere gusubira inyuma wongera kumuha yes, cyangwa wongera kumuha chance yindi yashobora gutuma yongera kwinjira mu buzima bwawe.
ikindi kintu wakora hano ni ukwitaho wowe ubwawe. Iyo wiyiseho uwo muntu wagutaye azi neza yuko yari afite chance nyinshi zo kugira ngo mugumane nawe, akenshi iyo abibonye yuko witayeho ashobora kuba muri iyo relationship nta kintu na kimwe yigera akubwira, akubwira kuri mwiza, akubwira yuko wambara neza, akubwira yuko uri umukobwa w'umuco, uri umukobwa w'iki, ariko aho aboneye yuko wahagurutse watangiye kwiyitaho, watangiye kujya muri gym, watangiye gukora ibintu byinshi cyane bishobora kuba byamusaza, ahubwo iyo abonye ukuri kubikora ya ibyo bintu ugomba kubikoraho cyane, ugasohoka hanze ukahura n'abandi, ukavugisha abantu uzi neza ko muri mu rungano rumwe, kandi uzi neza yuko nabimenya, kuko we mu by'ukuri niba agukurikirana ya azamenya yuko hari iyindi ntera, hari ikindi kintu uri kugeraho. So wowe uragumye ugapushinga, ukaba moving on, ubuzima bwawe ukabukomeza, ntiwite ku byakubabaje muri iyo relationship, ukabita nyuma ya Huye, ahubwo ugakomeza urugendo rwawe umwereka yuko it is what it is, kandi byabaye byose byarabaye, ariko ubuzima urashaka kugira ngo ubukomeze, nta n'impamvu yo kugira ngo ubudindize ugume aho uri. So iyiteho kenshi gashoboka kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi nakubona atazavuga ati oh she's a loser, oh ni umuntu utazi no kwiyitaho. So iyiteho uko ushoboye kose. Ikindi kintu ihe agaciro gakomeye cyane, akenshi nkuko nabivuze no ma video amwe namwe, akenshi hari igihe umutipe akubwira by'ukuri yuko nta kintu kabisa, nta commitment iri hagati yanyu. So agashaka kugira gusa ngo mwikinire imikino iri aho ngaho, so wowe ukagumya uri aho ngaho uvuga uti hari igihe koko mu by'ukuri bizaza, nkabona yuko abifashe ariko mu by'ukuri arabikubwira akenshi. So ntuzemere yuko akubabaza inshuro ya kabiri. Itondere ibintu, imico cyangwa se ibyo akwereka byose, nubona yuko bitagenda ku nshuro ya kabiri, wagerageje ukabona ko bitagenda, go ahead moving on, uve kuri uwo muntu niba ubona yuko bitagishoboka. Ikindi kintu, ntugomba kwicuza n'umunsi n'umwe mpamvu ki yatumye uba muri iyo toxic relationship wari urimo n'uwo muntu, kuko mu gihe ubyibukije muri wowe wumva ufitemo ikimwaro cyangwa se wumva ufitemo agahinda, bigatuma wongera gutekereza kuri uwo muntu, ahubwo aho kugira ngo wowe wenyine utangire wiblaminge kubera ibyo bintu byakubayeho, gerageza ubyikuremo, n'ubyikuramo bizatuma n'uwo muntu mu by'ukuri umudelitinga mu bitekerezo byawe, ukagumya ukamoving on udafite igitekerezo na kimwe cy'uwo muntu cyagusigaye mu mutwe wawe. So stop kuba wa caringa about him, ahubwo aba ari wowe wishyira imbere cyane mu buzima bwawe buri imbere, aho kugira ngo wongere umugarure cyane mu bitekerezo byawe. Narangiriza kuri iri jambo, iyo ubonye umuntu koko mu by'ukuri ku nshuro ya mbere ukabona si umuntu ufite happiness muri we mu by'ukuri, mu byo azakuzanira muri iyo relationship akenshi nabyo nta munezero uzaba urimo. So nubona umuntu udafite umunezero muri relationship yanyu, navuga yuko ahora complaining, ahora avuga azana ibintu bya kera, turiya muntu yarambabaje cyane mu buzima yabayemo, ati sinzi yuko ndi tayari yo kugira ngo ninjire no mu bindi murundi rukundo, ukabona mu by'ukuri arimo afite complaints nyinshi cyane muri we, ni ukuvuga yuko nana moving on muri iyo relationship mugiye gutangirana hamwe, ni ukuvuga yuko ibyo bibazo n'ubundi azabigaruramo. Ni byiza rero kwitondera ibintu nk'ibi ngibi iyo ubibonye, akenshi iyo atishimye n'ubundi nakuzaho nawe ubwawe nta n'umunsi n'umwe uzishima. So ni byiza yuko uhitamo umuntu ubona yuko koko azanye ikintu cyubaka cyane muri relationship yanyu, kugira ngo mugumye mugende imbere nawe. So nujya guhitamo uzahitemo n'ubwenge, ndetse uhitemo umuntu ubona yuko afite koko ikintu ashobora kukugezaho gishobora gushimisha urukundo rwawe, aho kugira ngo abone uguye hasi, ahubwo azirukankire akuramira, kugira ngo ntukomereke muri urwo rukundo, ahubwo akuguyaguye kugira ngo urukundo rwanyu murebe yuko
haraho rwagira ni nako bivuze yuko iyo you fall in love uwo muntu ufallinze in love ese ni umuntu ukuruzinga kugira ngo ugwe hasi cyangwa ni umuntu ukuramira kugira ngo mukomezanye so mu gihe ugiye guhitamo rero uzahitemo neza uvuga uti ese uyu muntu mpisemo ndabona hari icyo azangeraho mu by'ukuri so hitamo neza ufungura amaso umenye uti ese ni muntu ki nkeneye kugira ngo mbane nawe nibyo ngibyo rero nagira ngo mbagezeho uyu munsi ibintu ugomba gukora kugira ngo wivanemo umuntu ushaka kuba yakubabaza moa mu rukundo kandi nizere yuko hari uwo birafasha muri iyi video niba bigufashije ntiwibagirwe kuma thumbs up ikindi subscribinga kuri channel yanjye kugira ngo ujye ubona ibiganiro byinshi nk'ibi ngibi umunsi nzajya mbishyiraho naho ubutaha rero Imana ibarinde cyane aho muri hose bye bye.